Abafana ba Afro Monster. Abavandimwe tugiye kubageza. Yes, reka ntangire mbasuhuza. Amazina yanjye ni DM, aba ari yunyita. Iyi ni Ego Talent Rwanda TV show igamije kuzamura impano z'Abanyarwanda. Ikindi kandi byongereho, ni ikinyamakuru cyangwa se twifuza ko tugomba kujya tubaha amakuru ajyanye na entertainment, ariko cyane cyane twibanze mu rubyiruko, mu mpano nshyashya. Byari kuri uyu wa gatanu rero, tariki 5 z'ukwezi kwa 9, mu Mbuga City, mu murwa, aho Kigali Youth Festival yarimo isoza, aho bari barakoze amajonjora agiye atandukanye muri youth center zitandukanye zigize umujyi wa Kigali: Club Rafiki, Gikondo, Kimisagara ndetse na Yego Center Kabuga, aho bagiye batoranya abo banyimpano muri dance abantu babiri, ndetse no mu mivugo abantu babiri. Ubwo bose hamwe bari abantu 16 mu mpano.